Hello once again, Mkoganyu Braze B, Mkoganyu Menyele, Chiganyu The Table Talk, Renato Lax TV. Aho tugenda tuvugira turebera hamwe ni ibyo uri kuvugwa hanze ni ibyo abantu bari kugenda bifuza kumenya cyangwa se n'ayahe makuru bakifuza kumenya. Amakuru yacu yo tugiye kuyahera kuri Koffi Olomide ni umuhanzi w'umukongomani w'imyaka 65 wamenyekanye cyane mu gihugu cya Congo, mu gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no hanze mu bihugu byo hanze. Akaba yarakunzwe cyane mu myaka ya mbere dore ko ari umuntu ukuze cyane cyangwa se ukuze muri industry ya music. Koffi Olomide rero bikaba byabiri kuvugwa ko afite igitaramo hano I Kigali muri Kigali Arena. Ariko icyo gitaramo kikaba kiri kugenda cyangwa se gihakanwa n'abantu benshi aho bamwe bagiye banyura kuri Instagram zabo, kuri Twitter zabo bakagaragaza ko batifuza ko Koffi Olomide aza kugutaramira mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ni nyuma y'uko Koffi Olomide amaze kwikiranaho ibya byinshi aregwa n'abahoze ari ababyinnyi be arimo gufatwa ku ngufu, kurwana cyangwa se gukubita abantu bajyaga bamufasha dore ko muri 2008 yakubise umukameraman we bakamufunga ndetse muri 2012 nabwo agakubita umuproducer we. Ibyo ni ibintu byagiye bigaragara ko ari ibintu byagiye bigaruka aregwaho n'abantu benshi batandukanye. Rero mu minsi yashize aho yagiye agaragara ari kuregwa n'aba bagore icyaha cyo gufatwa ku ngufu ndetse bakaba barasabye ko yakatirwa imyaka 8. Bamwe mu Banyarwanda rero ndetse n'abanyamakuru mu gihugu cyacu bagiye bagaragaza uruhare rwabo mu kutifuza ko Koffi Olomide ataramira I Kigali. Cyuzuzo Jean d'Arc mu munyamakuru yashize ku rubuga rwe rwa Twitter sorry avuga ko asaba cyangwa se agaragaza uruhare rwe cyangwa se uruhande rwe ahagarariye ko Koffi Olomide atataramira I Kigali. Ndetse bamwe mu Banyarwanda harimo n'uwitwa Giramata kuri Twitter ye wagiye avuga ibintu byinshi bitandukanye bigaragaza ko batifuza ko Koffi Olomide ataramira I Kigali, aho yagiye asubizwa na Robert McKenna nawe n'umunyamakuru muzi. Ni ibintu byagiye bitanga nyine navuga nka nk'ibinga debate muri make, ibintu byagiye bivugwa n'abantu benshi byagiye bamwe baterana amagambo bimwe bishobora no kuba byabyara ikintu kimeze nk'urwango. Ariko ni ikintu cyiza kandi kigaragara kuko u Rwanda rwamenyereye nk'igihugu giharanira uburenganzira bw'abana b'abakobwa kandi kikanarwanya ihohoterwa ryabo. Rero kumva ko umuntu mu gihugu cye cyangwa se mu bintu aregwa harimo guhohotera abana b'abakobwa tukaba twamushyigikira akaza gukora igitaramo kandi ari ibintu ari kuregwa ni ukugaragaza ko tumushyigikiye. Nyuma rero y'uko abantu abanyarwanda muri rusange bagiye batanga ibitekerezo byabo, Koffi Olomide we ntacyo yigeze abivugaho. No kuri Instagram ku rubuga rwe rwa Instagram nta kintu kigaragaza ko azataramira mu Rwanda, nta kintu habe na kimwe kigaragaza ko yifuza no kuza mu Rwanda. Rero ni ikintu ushobora kwibaza se kuki twege ubwacu turi guterana amagambo turi gutongana kandi nyamara abo turi kuvuga wowe nta kintu abivugana n'ikintu abigarukaho. Ahubwo uyu munsi mu masaha ashize yashize video cyangwa se amafoto agaragaza ko yageze igoma aho yakiriwe n'abasirikare bambaye imyenda ya gisirikare mu biganiro bagiye kugirana nabo. Kuri Instagram yakaba yavuze ko yahageze neza nta kibazo na kimwe yahuye nacyo, tuva akadushiriraho then tukagaruka ku yindi nkuru yacu. Nyuma ya Olomide rero uteganyijwe gutaramira I Kigali ku itariki enye z'ukwa 12 haza undi musore witwa Rick Hassan. Ni umusore wamenyerewe cyane mu ndirimbo nka Only You, Beautiful to Me ndetse na Number One. Uyu ni umusore uririmba neza bamwita African Gentleman. Agaragara neza benshi muramukunda muri abafana be. Rero uyu nawe akaba ateganyije kuzataramira I Kigali ku itariki enye z'ukwa 12 muri Convention Center. Rick Hassan akazaba ari kumwe n'itsinda rya Symphony Band, Nel Ngabo ndetse na Koffi. Ni igitaramo nacyo cyagiye kigarukwaho cyane n'abantu aho bamwe bavugatse ko azazira igihe kimwe na Koffi Olomide azabona abafana cyangwa se urumva nabyo ni ibintu biba byuzuzanya niba abantu batifuza ko Koffi Olomide azatarama bakazajya mu gitaramo cya Rick Hassan nabyo ni ibintu bishobora kuba byaterera urujijo mu bantu muri rusange. Rick Hassan rero ni umu Nigeria ufite imyaka 32 y'amavuko akaba umuziki we umenyerewe ku isi hose ndetse no mu gihugu cyabo cya Nigeria kandi ari umuntu ukundwa cyane ndetse n'abantu bari abakobwa muri mu magambo make ndetse n'abasore ariko bari romantic kubera ko indirimbo aririmba cyangwa se injyana aririmbamo ni attracting abantu bari romantic n'agakora hip hop aririmba pop. So Rick Hassan rero akaba ari gusubiramo indirimbo ye ndetse na Mike Kayihura nawe bazaririmbana kuri stage muri Kigali Convention Center ku itariki enye mu gihe azaba yaje mu gihugu cyacu cy'u Rwanda.
ndumva bagenda batwereka amafoto ya Richasa ndetse no mu ndirimbo ze zagiye zikundwa cyane. Indirimbo azasubiramo ari kumwe na Mike Kayihura ni indirimbo yitwa My Only Baby, ni indirimbo ye ariko akaba azayikora remix cyangwa se akayisubiranamo na Mike Kayihura w'umunyarwanda. Ikindi kintu twavuga kuri iyi nkuru ya Rich Hassan nuko umuntu uzaba umu MC ari Adisudi abanyarwanda benshi bagiye bagaragaza ko bari bamukumbuye, ko bamutegereje urukundo. Nko kuri Instagram, Phil Peter yagiye ashiraho kuri story ye avuga ngo we missed you, n'abandi benshi bagiye batandukanye ndumva bagiye batunyurizaho utu story tw'abantu bagiye ashiraho berekana ko Adisudi bamutegereje, bamutegereje urukundo. Adisudi ni umunyamakuru twese dukunda, rero ni ikintu cyiza ko ariwe uzaba ari umu MC muri iyo concert. Inkuru rero tugiye gusorezaho ni inkuru ya Bushali Bushido, abantu benshi mukunda muri benshi kubera Kenya Trap yayizamuye anyeganyije imitima ya benshi. So Bushali rero nyuma y'isabukuru ye yaje kugaragara yakorewe surprise ari kumwe n'umukunzi we, umugore bibarutse n'umwana, akaba yagaragaye mu kavideo bamukoreye surprise yishimye ari kuvuga ati uyu ni umukunzi wanjye n'umugore wanjye, uyu mudamu cyangwa se umusheri we ko twabyita ni umuntu bigaragara ko bamaranye igihe kinini, bigaragara ko amukunda cyane, aho bitari bimenyerewe ko abastar cyangwa se abantu abastar bo mu Rwanda arambana n'umukunzi cyangwa se akaba yanaba proud yo kuvuga ko uyu ari umukunzi we. Bushali rero ni ikintu cyiza kigaragara ko wowe n'umukunzi we bishimanye kwa Kw'isabukuru bari ari kumwe, nyuma y'uho yashize akavideo ke kuri Instagram page ari kumwe n'umudamu we ndetse n'umwana wabo bari kurimba joyeux anniversaire. Ni ikintu cyiza cyo kwishimirwa ko mu rukundo rwe bahagaze neza. Reka batwereke rero kuri ayo mavideo ya Bushali and then tugaruke dusoza ikiganiro cyacu. This is my baby, this is my mom. She's a beauty! So, mwakoze cyane kubana natwe ikiganiro The Table Talk, Netalax TV, mukobwa wanyu Braze B, nk'uko mwabimenyereye. So, kandi like, comment, subscribe, ugire ikintu watubwira mu byo twakongeraho, mu byo twakubwira, no mu byo waba wifuza kumenya. Naho utaha ikiganiro nakagaruka. Ciao!